Guys, reba Queen ni hano aba mu nzu yo mu gikari. Ubwo rero naje kumugugera nyine aribana. Ntabwo ari video bro. Ntabwo ari video man. Ntabwo ari video. Nese njye ariko mumenye ikintu Queen amwe. Iyo. Queen ama ibintu bibiri. Ubu ukagiye kuzana urwago kaze mukuriki kahise ngaho ni mu ndebere mani biseri ni mu ndebere umuntu w'umukobwa ariko byumva iyi niyo gahunda ya buri munsi Yo, what's up people? Umeze mute sinari zanjye nizere ko mumeze neza cyane. Umva uyu munsi nje kugambana ariko izina rya Yesu Imana mbabarire ikumva ariko nanjye ndi umuntu ndababara ndakara. Ejo bundi Queen yarambabaje. Queen nase nicuza ikintu cyatumye njye inama nawe yo gushyiraho ibintu nka biriya. Man, Queen yifata nkiri hanze bene kari akageni. Kari nacyo kintu twagombaga gusererera ahubwo sinze nato babwira ko twarwanye ntabwo mbizi ariko ngewe ikintu gitumye ndi hano kumva ikintu gitumye ndi hano ngewe nanjye byo kumugambanira hari byinshi mutazi kuri Queen hari byinshi mutazi kuri man iyi show yacu twayise The Secret Show ni Secret Show ubwo ni show yo kujya twerekana amabanga kubyumva ikintu mutari munziho Queen akakivumbura akakibereka ntabizi nanjye ikintu mutazi kuri Queen ntakibereka atabizi haka kibazo ibi bintu ari gihe tubirakariramo bikumva ugasanga nk'ejo bundi reba nk'ikiganiro mwarebye ejo bundi biriseriye ubu birani ibintu Queen yari akwiye gushyira ku mbuga nkoranyambaga kari cyo kintu twanapfuye ubu birani ibintu ko wenda ushobora kubeshya abantu ngari koza amasahane cyangwa ari kugira gute ariko ibaze narabirebye ndababara mutazambona gutya ndi guseka ariko none reka nze mbabwire akantu sinzi niba ataribonye iki Queen ajyaho akiraririza hano ku mbuga nkoranyambaga ngo nta nzoga ngo ntawe yego pe ndabyemera ntaga nywa amabyeri nta nubwo nywa marikeri ariko mumenye ikintu Queen amwe iyo Queen anywa ibintu bibiri Queen anywa urwagwa n'ikigage ariko muri ibyo byose ikintu cya mbere akunda ni urwagwa ambo rero Queen nyine urabona ahantu twibereye ni mu cyaro ahantu bita mu Bugesera niho twibereye ubu ngubu niho Queen aba rero urumva twicururiza utuntu umutwe ngutwo amabyeri urwagwa ikigage urumva ibyo bintu nyine mu Bugesera biba bihari nyine ku bwinshi tu Queen rero naramwitegereje agira gahunda imwe yabyutse arabyuka akitunganya akoga mu maso akiborosa agahita afata agacuma akajya kuzana urwagwa rushyushye bakakanya ni mu gitondo turi saa 2 za mu gitondo ntabwo arabyuka njye rero impamvu naje kumugogerera ku nzu ye ahaba ni ukugira ngo izo gahunda zose azikore kuri kamera mfite kamera atabizi paka Imana imfashe ntaze guhindura gahunda nk'uko asanzwe asohoka n'agacuma akajya kuzana urwo rwagwa cyangwa ikigage Imana imfasha abikore namwe mubibone mutazanagira ngo mba ndi hano kubabeshya Imana imfasha abikore namwe mubibone rero ni ukuvuga ngo iyo amaze kwitunganya ibyo byose akajya kuzana urwagwa hano ndi ni mu gikari nihaba ndaje byose ndabibereka ndabizi mu kanya arabasohotse ariko ntacyo kamwe nibaraguzamo gakeya mu gihe atarasohoka ariko nyine simbabeshye mbabwiza ukuri Queen mu rwagwa na aranyica ariko none se ubu ari ibyo ngiye kubereka n'ibyo ngiye yankoreye ejo bundi mukambona ubundi se hari udasinda
hari udasinda sore arimo arasohoka umva se guys ndaje bereka mubereka guys reba Queen ni hano aba mu nzu yo mu gikari ubwo rero naje kumugugera nyine aribana afite inzu yiwe yibanamo ariko naje aba nyine mu gikari ngewe ahantu mbani ruguru wiwe rero naje kumugogera do aba yanitse kadasohokara ariko sinzi reka ndebe ukuntu mfata ino fone ku buryo arasohotse Queen aje kota akazuba man yagiye nyine gufungura tu areba nk'isaha ubyukiye saa mbiri umuntu w'umukobwa abyuka saa mbiri nako ntabwo uri umukobwa we kahise reba Imana ifashe ino fone ahubwo ntayibone hariya ngo sinzongeye ngo kuvuga ko uri umuhungu nzi ko ari umunsi nzabipostinga nahise hari ikintu kibi mba mvuze aragarutse harasimenti ugomba gukora ibiki utakoze amasahani n'amazi ahari akuyemo ese kuva ryari ushinzwe kuvoma ari kuri TikTok karekura nari ndi kwiyotera akazuba byonyine tu muri sawa ujya woga mu maso ubundi wagakwiye kubanza nka dushe mbere yo kugira ahandi hantu ujya kahise turere kiri buze gukurikira mbabarira ntuhindure gahunda mbabarira 10 9 8 7 6 5 4 yo 3 2 1 0 kano gatumba ninde wakagize ute shaka kuzana iki ase mani wowe wazaritse urwagwa ko nta muntu w'umukobwa umwe urwawe karashyushye se kwi rwagwa mani n'urw'abasaza utuntu twa kinyarwanda kutarya amateke se ukaba urwagwa nirwo none se ubundi ari urwagwa n'ikigage ukunda iki cyane ase kwi mani urwagwa n'urw'abasaza bro man ariko kwi ibaza uwamenya ngo uri umuntu w'umukobwa umwe urwagwa nuko wenda uba hano mu gikari nese ako gacumu kajyanye katogeje iki ako gacuma wagakuye ubu kagiye kuzana urwagwa do
kaze mukuriki oya nta mpamvu yo kumukurikira atagira ngo kahise ngaho ni mu ndebere mani biseri ni mu ndebere umuntu w'umukobwa ariko byumva iyi niyo gahunda ya buri munsi nyine arabyuka nka kuri yakoga mu maso naramucunze koga mu maso akahita afata agacuma ahubwo iyo agacuma kadahari afata akajerekani ariko akunda gufata agacuma akahita afata agacuma akazamuka ruguru nyine kuri nuzi iyo atazanye ikigage azana urwagwa n'ubu ndamutegereje nanze nyine kumukurikira ari ukubona amukurikiye na phone imbere yanjye nyine akahita bikeka ugasanga video yanjye yapfuye ariko icyo nshaka ni ukumufata mpaka ashyize umuhino ku munwa agakurura akaburwa ubu ko barazana urwagwa cyangwa ikigage kimwe muri ibi ariko biri seri mana ngaho ndebe umuntu w'umukobwa nyine tu umuntu w'umukobwa abura akajya aho ngaho ngo mu nzoga mani nibe nanjye mba namwe n'izo rikeri zihenze pane za make cyangwa inkora n'izo byeri ndi kubyumva ariko wibaze ngo ntanywe inzoga ariko mu rwagwa umvise aragarutse ifone mani mfashe nayibona ngabo mundebere umuntu w'umukobwa muto ubungubu hariya harimo urwagwa cyane se kwi umva se uzanye urwagwa se cyane ikigage Ani ikigage nasanze kigize numvise gihiye urwagwa ruracyameze nk'agatobe mani kandi ukunda urwagwa ruhiye so mu bice gifere kugifasha uko ntabwo se uri gufata video oya mara kubizi ibyo bintu ngiye nabifata mani ntabwo ari video bro ntabwo ari video mani ntabwo ari video nese njye wibagiwe ibintu wankoze tuvuga ko wibagiwe ibintu ngiye wankoze niba utanabizi byose nabishyizemo byose utazamenera phone